izina rya nyagasani Yesu rero uyu munsi turagerageza kubona uburyo bwo kubohoza urugo rwafashwe n'amashitani cyangwa se amashitani yigabije mu izina rya nyagasani Yesu. Tuzirikane ivanjiri aho nyine abigishwa bagerageje kugaba igitero birabananira kugira ngo bidufashe mbese ku kumva impamvu bityo bityo nyine tumenye uburyo bwo kubikosora kugira ngo natwe bitazatugendekera gutyo. Hari ahantu wenda habiri dushobora guheraho, abantu nyine bagabye igitero kuri Sekibi, Sekibi zibabera ibamba. Duhereye kuri iyo vanjiri, mbese icyo nshaka gushimangira ni uko Yesu niwe wirukana amashitani. Buriya iyo tuvuze ngo mu izina rya Yesu Kristo ndakwirukanye, ntabwo ari wowe uba wirukanye mu by'ukuri, ni Yesu wirukana ayo mashitani. Kuko ikintu cyose tuvuze ngo mu izina rya nyagasani Yesu, Yesu nyine agihindura iki? Yesu akigira iki? Niyo mpamvu nyine ku batabizi nyine ku batazi akamaro kabyo nyine bumva nyine ari kimwe n'ibindi, ariko ku bakazi nyine cyane cyane abantu bagiye bahura n'amashitani bazi neza uwayatsinze n'uyatsinda uwo ari we. Ariko abantu batarigera bahura na rimwe n'umuntu amashitani avugiramo anyeganyeje agize ate, ntabwo barumva Yesu uwo ari we. Ntibishoboka, hari ikintu babura. Ukuntu Yesu afite ububasha ku mashitani ni ibintu by'agatangaza, kandi akaba ari we wenyine ubufite. Muri Mariko umutwe wa 9 umurongo wa 14 kugera kwa 29 duhereye kwa 17, umwe muri rubanda asubiza Yesu ati, mwigisha nakuzaniye umwana wanjye wahanzweho na roho mbi y'ikiragi, yimweguye imutura hasi maze akazana urufuro agahekenya amenyo kandi akagagara. Nasabye abigishwa bawe kuyirukana ntibabishobora. Arababwira ati, yemwe bantu b'iki gihe mutemera, nzabana namwe kugeza ryari? Nza biyumanganya mpereze hehe? Nimunzanire uwo mwana. Baramumuzanira. Roho mbi kibona Yesu icugusa umwana cyane, yikubita hasi arigaragura azana urufuro. Yesu abaza se ati, yashize igihe kingana iki agirwa atya? Se aramusubiza ati, kuva mu bwana bwe inshuro nyinshi yamuroshye mu muriro no mu mazi kugira ngo imwice, ariko niba hari icyo ushobora tubabarire udutabare. Yesu aramubwira ati, ngo niba hari icyo ushobora, ereka byose bishobokera uwemera. Ako kanya se w'umwana arangurura ijwi ati, ndemera, ariko ukomeza ukwemera kwanjye guki? Yesu abonye abantu baza banigana akabukira roho mbi avuga ati, wowe roho mbi umubuza kuvuga no kumva, ndagutegetse va muri uwo mwana kandi ntukamugarukemo ukundi. Roho mbi ivuza induru icugusa umwana cyane imusohokamo, nuko uwo mwana amera nk'uwapfuye, ndetse bituma abantu benshi bavuga ngo yapfuye. Naho Yesu amaze kumufata ukuboko aramuhagurutsa, umwana arahagarara. Yesu yinjiye mu nzu, abigishwa be bamubariza ahiherereye bati, kuki twebwe tutashoboye kuyirukana? Arabasubiza ati, buriya bwoko bwa roho mbi nta kindi gishobora kubwirukana usibye isengesho.
Yesu nyine afite ububasha. Hano twatanga ibisobanuro bibiri biriya nyine Yesu avuga by'ukwemera. Uko kwemera rero tuzi ko nyine bari batarakugira Roho Mutagatifu yaratarabamanukiraho, ariko hari igihe babikoraga nyine kuko bagize ukwemera, hari igihe babishoboraga. Ariko isekibi yabaga babateye ubwoba, kuko bimwe mu bintu bituma abantu batukwemera ni uguterwa ubwoba. Umunsi mu ivanjiri nyine Yesu arabigarukaho, nkuko wenda hari abakurikiye inyigisho natanze kuri itari y'abatagatifu bahowe Kristu b'i Buganda ahubwo y'icyumweru cya 12 gisanzwe mu mwaka wa liturujiya A. Ushobora gusanga kuri YouTube cyangwa kuri Facebook page izina rya Yesu. Iyo nyine shitani iguteye ubwoba, ibyo twarabivuze tuvuga ku ngabire y'ukwemera, igutesha ukwemera. Kandi umuntu wese ushaka kugira igikoresho cye agutera ubwoba. Sibyo ko n'ubundi ni sekibi bimukoreramo, ariko nyine iyo yarangije kugira igishushungwa akugira igikoresho uko ashaka. Wenda urugero nyine n'urw'abantu b'abafiyanse, urwo narwo urwo rugero narutanze rwo nyine bifite impamvu mu nyigisho igenewe noneho abatagatifu. Abo batagatifu bahuye Kristu b'i Buganda kuri iki cyumweru, ko igihe nyine nk'abantu ari abafiyanse, igishuko kibi bashobora guhura nabyo, kibi kiruta ibindi, ni ugusambana. Kuko iyo basambanye baba bishe urukundo rwabo, kandi n'urubyaro rwabo bikazarugiraho uruhare. Icyo gishuko rero se kibi ikora uko ushoboye kose ku buryo kibagusha, ndetse ikoresheje n'abantu utakeka. Hari ibintu nyine bibabaje. Ibyo nyine abo bantu bashobora kuba ababyeyi cyangwa se bakaba n'abantu bahagarariye idini, bumva ko nta kibazo. Ibyo rero bigahase kiba umurindi ahigayika. Noneho mu rwego umwe ashobora kuba yarigishijwe, ntukamara we kumva iyi nyigisho yagukoraho ukamutera utwatsi. Sekibi murimo ikikora ni iki? Kugutera ubwoba. Ngo abakobwa se barabuze, cyangwa se hariwe n'igihe bituruka ku mukobwa. Niba ari ibyo nyine ndakubenga, sinzabura abandi. Abantu nkamwe mwigize ibiki? Nuko yamara ubwoba bwamara kumwinjiramo, umuntu nyine akamukoresha icyo ashaka, sekibi zikaba zirinjiye. Hariya rero bariya nyine bigishwa sekibi yabateye ubwoba, kuko umwe mu buryo bwo gutera ubwoba bwa sekibi, iyo mbese umuntu zimurimo wowe ukamugera imbere, byanze bikunze ububasha bwose ifite irabugaragaza, igahindura isura ye ikayibirindura. Nk'uko nyine bavuze bati Yesu nawe byamubaye ishatse gutera ubwoba Yesu. Hariya barabitubwira ngo ikibona Yesu baramumuzanira. Roho mbi ikibona Yesu icugusa umwana cyane. Urumva mbere y'uko ibona Yesu yari ituje, ariko Yesu aje kugira ngo imutere ubwoba nyine, imwereke ko ifite imbaraga, itireba nawe imbere yawe reba ibyo ndimo gukora. Iyo unyegereye uyu muntu umugirira nabi kurushaho, aho kumwereka iti ntacyo ushobora gukora. Ariko Yesu nyine urumva ibyayine byari urwenya. Muri iyi ntuza muri iri somo harimo ibintu byinshi byo kwiga ku byerekeranye no kurwanya amashitani, ariko icyo ngicyo cyo kudaterwa ubwoba ni ingenzi cyane. Ni ingenzi cyane, akagira atya akigira nk'igisimba, ashobora no kwihindura nk'inyamaswa. Urabyumva? bitewe n'urwego amashitani amurimo uko angana n'ububasha yagiye amurundaho. Niba rero wowe ugize ubwoba ukiruka kuko hari abajya biruka, urumva nyine ni akaga, ni ishyano. Cyangwa se wenda mu mutima wawe ukumva ikintu cy'icyoba kikuzamutsemo, ntabwo ubati bise ni ibiki, nushaka umukerubu ibyo ukora byose waratsinzwe.
kuko iyo sekibi yaratsinzwe Yesu yatsinze amashitani wowe urarwana sinawe urwana ni Yesu nugo tangaza intsinzi ya Kristo Yesu kuri uwo muntu ndawundi yarangije gutsinda ibara utangiye kugira ubwoba ukanyine birarangiye hari rero amagambo menshi nyine amashitani yagiye avugisha abantu ariko kiba cyari ibintu byaturutse nk'inkuru nyine iri mu Rwanda y'ukuntu ngo hari umupadiri ngo wigeze ngo gusuzugura amashitani ngo nuko ngo ajya kumuhingisha ngo ku cyumweru nagira ngo nkubwire ko usibye nta shitani nimwe ifite ububasha ku musaseredoti nta nimwe nashaka gukora ibyaha bingana iki imukoresha ibyo byaha ariko nta kindi ishobora kumukoresha atari ibyo nyine yamushukishije ntishobora kumufata ngo ugire ikintu umukore ntacyo ntibishoboka kandi ibyo ngibyo ntabwo biterwa n'uko wenda yaba byemera cyangwa atabyemera kuva yarahawe ububasha bwa Kristo agasigwa kugira ngo atsinde amashitani uko azaba ameze kose ubuzima bwe uko buzaba bumeze kose shitani ntifite ububasha bwo kumukoresha ibyo ishaka ubwo rero izo nkuru zarakwiriye nyine mu Rwanda kugira ngo nyine abantu batinye amashitani kuko iyo abantu bayatinye agira ububasha urabyumva ariko noneho hari ahantu nyine ahubwo umuntu yigeze kujya ibyo biba byabayeho nyine mu gihugu ntiriwe mvuga ko umusaseredoti yigeze kujya kuragira amatungo ku cyumweru abakristo baje mu misa baramubura ariko ntiyagiyeyo kubera ko ari amashitani mbese yamukoresheje ahubwo ni mu rwego nyine bwo kubura ubushishozi ntabwo ari mu rwego rw'uko amashitani yamurushije imbaraga kuko nyine yari afite abaturanyi baragira amatungo bafite amatungo bose bakajya ibihe niba umunsi wawe wageze akaba nta gisibye nta wundi ushobora kubwira noneho umunsi umwe we biba ari ku cyumweru bimugwa ari ku cyumweru bati ntakundire nuko rero ajya kuragira amatungo ye mu by'ukuri icyo ni igishuko ni ikigeragezo yaguyemo ntabwo ari ubwamwe nta mashitani yamufashe atabizi aramujyana biragaragara nyine ko ubusaseredoti bwe butari bwubatse kuri Kristo ubwo ingaruka zabayeho nuko umusaseredoti abakristo bamubuze umwepiskopi nyine bimugeraho afata icyemezo cyo gufunga iyo paruwasi n'uwo musaseredoti baramusezerera ibyo ngibyo rero ni ibintu byabayeho mu mateka si amagambo si iki ubwo rero sekibi iyo zibonye ko kuko nta bubasha zifite bwo guterura umuntu gutyo noneho zifite andi mayeri zikoresha zikaba zashuka nyine buri wese ariko muri urwo rwego kuvuga ngo nk'izo nyabingi nyine ngo ahantu ziri ngo zagiye ziteye paruwasi nyabingi ntishobora kwigabiza paruwasi nta bubasha ifite na mba naho abantu bose bafite nyabingi baterana bakavuga bati rwose amashitani yacu yose turayohereje nyabingi zose zo mu Rwanda zitere paruwasi runa ntizishobora no kuhahinguka ntibishoboka Yesu yatsinze se iki icyo rero amashitani akoresha ni ukubuza abantu ukwemera muri Yesu Kristo noneho yamara kubatera ubwoba yabumvishije ko abishoboye koko ibyo bintu akabakoresha Yesu rero ntiyagize ubwoba ahubwo yarayamenesheje kandi aragenda ariko muri uko kugenda nabwo nyine agenda akora ibindi bimenyetso byo gushaka kwereka abantu ko ahubwo byabaye bibi kurushaho ayo ni amayeri rero nayo amashitani akoresha hari uburyo nyine agenda nk'uwavuga ati amashitani ntawavamo adashakuje shitani zigenda zidashakuje muri urwo rusaku rwazo
hari ibyo zihungabanya cyangwa se zishobora guhungabanya, ariko ibyo ni ubusa, ntaho bihuriye. Icyangombwa ni uko zigenda nkuko nyine hari aho Yezu yazirukanye akazijyana mu ngurube zikajya mu ngurube, nkuko biri muri Mariko gatanu. Ibyo bikaba byaratumye bamwe ngo batarya ingurube, abaze izo ngurube nyine ko zigwiriye mu nyanja, izindi zasigaye ari nzima. Kubare ngo nturye ingurube ngo zagiyemo amashitani, numva nyine ibyo ngibyo nabyo ni ukutemera Yezu. Niba hari umuntu wiyita umukristo ubikora, hariho n'ukuntu nabitekerejeho, kuko ibiremwa byose n'ibizima, kuko Pawulo mutagatifu abitubwira, nta kiremwa na kimwe kizira. Na Yezu arabivuga nyine ku byerekeranye n'imirire. Yezu izo ngurube yohereje, amashitani yohereje mu ngurube, ingurube nk'ikiremwa cya kimana Data uhoraho, ntabwo nayo ntabwo yishimiye amashitani, niyo mpamvu yahunze. Munabiteyeho urwenya, nazo zarayahunze zemera kugwa mu nyanja aho kugira ngo zibane nayo, urabyumva? Ariko amashitani ni mabi, twebwe rero abantu yemere kubana n'amashitani ajye kuyahava aho kuyapfukamira, ibyo ntabwo byumvikana. Guhitamo Yezu rero bigusaba kwanga shitani, kandi Yezu arakurinda akayakurinda. Yezu yarayabwiye ati wowe roho mbi umubuza kuvuga no kumva, ndagutegetse va muri uwo mwana kandi ntukamugaruke mukundi, vamo kandi ntuzagaruke, vaho kandi ntuzahagaruke, muvemo kandi ntuzamugarukemo. Yezu arategeka, ijambo rye rifite ububasha. Abo rero hari ububasha twe dutegeka mu izina rye, mu izina rya Nyagasani Yezu, ndagutegetse wowe roho mbi umubuza kumva no kuvuga, vuvemo kandi ntuzamugarukemo. Noneho rero ubwo wenda tubivuge, ni byiza kugira aho uzohereza kandi ukagira aho uzibuza kujya, bisha nabyo umuntu ashobora kubyongeraho. Ugira ikindi ujyamo, ntugire umuntu ujyamo, ujye hariya giwanyu mu muriro utazima, jyase munsi y'umusara wa Yezu, ni mu nyenga, kuko abari mu ijuru babambye ku musaraba, naho bari munsi yawo ni abatsinzwe nawo, kandi abatsinzwe nabo bari mu gihano. Nyagasani Yezu Kristo rero ni muzima, yatsinze amashitani. Uko kwemera ni ngombwa, nta shitani n'imwe igomba icyo yakwihinduramo cyose. Amashitani yose ni ubusa, Yezu Kristo yarayatsinze. Abantu twagiye hari aho nagiye nkora ubutumwa, ndibuka nk'ahantu hamwe bari bambwiye ko ni ishuri ryubatse ahantu haririmbi, noneho abana baho bamwe siniriwe mpavuga aho hantu, ariko ni muri diyosezi endayo nayivuga kuko irimo amashuri menshi ya Kabgayi. Noneho ninjoro abana bagatinya gusohoka nyine, kubera ko bavuga ngo hari amashitani ngo abafata n'iki byose. Noneho icyo gihe nari nazo hari habaye misa nyine yo gusenderezwa, niba nibuka, cyangwa y'abakarisimatike bo muri iryo shuri. Noneho babimbwiye nyine nshaka kubatinyura ayo mashitani. Noneho ndabati ntambwiye ko hano mutinya amashitani. Ninone rero ntitugiye kureba koko niba ayo mashitani afite imbaraga cyangwa ari hano mu izina rya Nyagasani Yezu. Noneho nibwo mbabwiye nyine, ariko hari ahandi naho nagiye mbikora,
amashitani ndayahamagara nti mwamashitani mwe muri hano ngo mukore ibi nibi mukabuza abantu gusohoka ninjoro mubatera ubwoba niba kuko muhari kandi mukaba mufite ububasha ngaho nimwigaragaze kano kanya mwerekane n'ububasha bwanyu munkire mu kirere hano munyerereze aba bantu babona ko mufite ububasha bose Yesu bamwegukeho niba kandi mutigaragaje gutyo kano kanya abantu bose baraha bahita bamenya ko muri ubusa muri umwaka muri umwanda ntihatazagira umuntu wongera kubatinya n'umwe mu izina rya Nyagasani Yesu bamwe bakaba batekereza bati ati tugiye kurebwa ati none zamuzamura ntibishoboka ubwo nyine kuko Yesu Kristo afite ububasha zidashobora kwegera ubwo rero nibwo nababwiraga nyine ibyerekeranye n'amashitani ko ubundi nk'uko nakunze kubivuga mu nyigisho zimwe na zimwe nabyibutsa kandi ko ari ingenzi ntihagire inyigisho n'imwe itambuka ibyo bintu bitagiyemo nta bubasha dufiteho ahubwo aradushuka tukayakingurira nk'uko waba ufite inzu yawe ikinze umuntu adafite ni ikintu cyo kumena urugi ariko kubw'amayeri akakwinginga aje ninjoro kugeza igihe umukinguriye wamukingurira akakugirira nabi urabyumva amashitani ntafite amayeri ntafite imbaraga zo kumena urugi kuko umuryango udukingiye ni Yesu ntashobora kumumeneramo ngo agire icyo adutwara none icyo akora ni iki agusaba ko wowe usohoka ugasohoka muri Yesu uje kuyasanganira kuko burya umuntu urimo gukinguye urugi abagiye mu muryango kandi mu muryango urumva abari hanze mu by'ukuri amashitani nyine akaba yakugirira nabi none akakujyana n'ahandi hashoboka ayo mayeri rero nuko amashitani mbere na mbere ku byerekeranye n'amayeri avuga ko aje kukurwanaho urabyumva aje kukurwanaho kuki subeye uramenya kuvuga ngo ni ukwirwanaho si kuki urwanywaho n'ibinyoma ibyo twarabivuze mu nyigisho y'ukuri kubaho mu kuri kuki uhitamo ko sekibi sekinyoma ari we wakurengera ese arusha Yesu imbaraga arusha Yesu imbaraga ku buryo bati ati Yesu wowe ndakuretse sekibi ndabona ari we ufite imbaraga muri aka kanya niburi bundwaneho aho niho hashingiye amayeri ya sekibi urumva wowe uhisemo kurengerwa na sekinyoma uwo sekinyoma nagira ngo ubwire ko ari na serupfu azakwica nyine kandi akwice rubi sekibi nanone zivuga ko zije kukurengera zikarengera ibyawe zikabyongera kurwana ku nyungu zawe ngira ngo nyine bamwe mu benshi mu batunze Nyabingi mu bayobotse roho mbitwa Nyabingi muri urwo rwego ko Nyabingi ngo ikurura ibintu ngo abantu nyine bafite Nyabingi baba bakungu urabyumva ibintu byose bikaba byarayeguriwe urabyumva muri ibyo byose rero Yesu agasubiza ati byakumarira icyo utunze iby'isi yose reka tuvuge ko ibyo bindi bizana ko ariko Yesu afite igisubizo kivuga ngo kuko ni iby'isi ishobora kubikurundaho ariko kugira ngo yice roho yawe kuko nyine n'umuntu ashobora kukubwira ati dusambane ngwe amafaranga yose ushaka uzamu umukire ariko roho yawe yayijyanye mu nyenga Yesu ati byakumara icyo utunze isi yose iby'isi yose ariko ukabura ubugingo bwawe nk'uko wabisanga muri Mariko umutwe wa 8:34 kugera kwa 38 umukristu rero yemera kuba yakena aho kugira ngo akizwe na sekibi urabyumva kuko nyine ibyo bintu uzarimbukana nabyo ibyaje mu nzira ya sekibi byose ni ibintu ibishobora kwisubiza igihe ishakiye kandi ibyo ari byose ntibyanze bikunze irabigucyurira kandi ikaba yabigukiza igihe ishakiye roho yawe igahora mu kiganza cyayo ku byerekeranye n'umutekano kurinda umutekano wawe n'uw'ibyawe sekibi zivuga ngo ije kuvura abapfumu abarungi
se ngwingira vura ngo nabavuzi ngo nabanyamuwe nuko abantu nyina bakirukirayo ngwije kuvura se kiri ubuvuzi se kiri se buvuzi iyo nyine nayo iraca ibintu muri iki gihe nyine ko hari n'ibintu nyine abantu biga no muri université bifitanye isano na se kibi byo gukoresha nyine ubuvuzi butari bumwe bwo mu rwego rwa mbere ahubwo buri hagati y'ibinyabapfumu umuntu yabyita kuvura by'ubufindo two bakiga byo kuvura by'ubufindo habiriya nyine hari urwego rwinshi ibyo ngibyo se kibirira bikoresha kugira ngo nyine winjire muri iyo si ukaba hari ikintu cyayo wemeye kuko mu by'ukuri ku byerekeranye n'ubumenyi bw'imyigire mu byerekeranye n'ubuhanga ibyo bintu ntibigaragaza neza icyo bikora bifitanye isano mbese n'imyemerere iyo rero wemeye ukagenda winjira aho ngaho izo sekibi zigenda ziguha ububasha bwo kugira ibintu ukora ariko noneho roho yawe zikayikukana ni ubundi bupfumu mu by'ukuri kandi nabo bikoraho bakagenda bacika intege mu byerekeranye no kujya mu ijuru mu rugendo rwo kugana Yesu tuvuga nk'umupfumu bariya nyine Faustin ajya avuga ari abakoresha impinga ari abakoresha iki afite uko akora ariko noneho se kibibonye ko ubwo bupfumu abantu batarimo kubwemera iti abarungi baraje abarungi baza basenga ukinjireyo bati dawe uri mu ijuru nta kibazo isengere rwose ti hano turasenga urabyumva ti hano turasenga ukinjira avuga ntacyo si noneho mbonye abantu basenga kandi bazamvura urabyumva nuko se kibigira amayeri ikaba ukabura yikinguriye rwa rugi rw'umutamenwa ikabira rwinjiranye yarangije nyine ikakugirira nabi kuri ibyo bintu rero by'ubukungu umutekano n'ubuzima se kibi nyine yajukira abantu benshi ariko noneho hari imiryango iyo miryango nayo nyine yinjiriramo ariyo y'ubusambanyi ahubwo twagiye tubigarukaho kenshi ukaba ubusambanyi akaba ariwo muryango mugari winjiramo abantu bose bamwe bakaninjiramo batabizi b'imyaka yose b'ingeri zose kandi se kibi zikaba zihafite ububasha kuko bifitanye isano n'iremwa ni icyaha gifitanye isano n'iremwa urabyumva kubera ko nta kindi cyaha umuntu ashobora gukora ngo abyare umuntu binyuze mu cyaha nta na kimwe ibyo rero ni ibintu byo kwitondera cyane gusa rero ni umuryango ukinguye ku bantu benshi kandi n'abantu barwanya se kibi biri mu bintu iba ishobora gukoresha ngo yongere ibagushe ku buryo bworoshye noneho undi muryango nyine ni uwo wo gushaka ububasha bwa sekibi kugira ngo nyine ibyo byo mu bapfumu cyangwa se wowe ubwawe ngo ube umupfumu rero mu barungi cyangwa se wowe ubwawe ngo bagukingurire ururembo nawe ujye uvura shitani nyine ukayiyoboka kuko urushaho gutera intambwe mu kuyoboka shitani hari rero nanone ibyerekeranye n'inzangano no kutababarira kinyine akaba ari ibintu se kibi nyine nabyo inangiza umuntu umutima bakugiriye nabi umuryango kugira ngo uwukingure cyangwa se ukinga uvuga uti ngiye ndi muri Yezu ibyo bankorera byose ibyo bankoreye ni ubusa
ubundi se iyo cy'urubanza nyakerega kiri imbere aho umuntu azahanwa ntabe yahusohoka aho uzafungiranwa udashobora gusohoka aho uzaririra kandi ugahekenya amenyo ubuziraherezo ninde se wagucira urubanza rwo kumera gutyo muri yise ntawe urubanza ntirubaho ibihano byose bishobora gutangwa hano ku isi kabone naho byaba ibyo kuguca ijosi cyangwa kwica urubozo nta na kimwe gishobora kugwana no kwinjira mu muriro utazima niyo mpamvu nyine urubanza nyarwo ruri imbere kandi rudutegereje twese niyo mpamvu buri wese agomba kwigorora na Yesu Kristo muri ubu buzima kugira ngo ejo atazakorwa n'isoni atazakorwa n'ikimwaro nk'uko Yesu uyu munsi yabivuze mu ivanjiri nyine ku cyumweru cya 12 gisanzwe umwaka wa liturujiya A ati uzanyihakana imbere y'abantu nanjye nzamwihakana imbere y'abamarayika imbere ya Data uri mu ijuru n'imbere y'abamarayika batagatifu aho ngaho umuntu rero ntawe ugomba kugushuka ngo akubwire ngo gumya wangane gumya niwe bifitiye akamaro niwe bifitiye akamaro kubabarira urababarira ukabaho ukagira ubuzima ni ingabire rero uruhu mutagatifu atanga ntawe ushobora kuyiha ariko umuntu agomba kuyimusaba iyi ngabire yo kubabarira iyo ngabire y'impuhwe nayo twayivuzeho iyo rero wakinze iyo miryango kandi ugakomeza ukayikinga se kibisi bigufiteho ubuhe bubasha ariko ntibigufite mu biganza byayo gerageza uyitunga urutoki muzabona ibyo narabivuze ubushize ushobora wenda kwibeshya umwaka ibiri ariko igihe ifite ahandi gutegeka ikazakocora bikakugwa nabi ntabwo umuntu agomba kurwanya shitani ngo ahindukire ayirwanirire kuko aho hakabiri muzahahurira ikugirire nabi tisi we mu kanya wa ntukagara ati none bite umuntu aragomba kwinjira muri Yesu Kristo kandi akagumamo nk'uko Yesu abivuga ati nimumvemo nanjye mbabemo maze urebe ububasha bwa sekibi ngo rubura ubusa imbere yawe ni Yesu Kristo uzabakorera muri wowe ufite imbaraga zo kubohora abo sekibi yaboshye imbaraga z'ubuhamya bwa Yesu Kristo muzima muri wowe noneho rero hari ahandi hakabiri nari navuze ariko iminota ndabona igiye ubwo ushaka yaza kuhasoma ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 19 umurongo wa 11 kugera ku wa 20 aho hari abantu nyine bashatse kwigana Pawulo intumwa b'Abayahudi batemeraga Yesu ariko bumvaga ko Pawulo intumwa akora ibitangaza mu izina rya Yesu nabo bageze imbere y'amashitani nyine baravuga ngo mu izina rya Yesu ngo kanaka yamagana ngo turakwirukanye ntabwo ari mu izina rya Yesu twemera cyangwa dutuyemo kwitwaza izina rya Yesu abantu rero baryitwaza saa kibi na mbere ibakoze isoni ibyo ngibyo bime uwo saa kibi ni nk'aho gushyira ku munzani uyigeze imbere uyu muntu yeza murimo ngo zaramubwiye ngo ari Pawulo turamuzi ngo na Yesu turamuzi ariko se mwe muri bandi abantu zibagirira nabi hari abantu barindwi umuntu ari umwe ari abarusha imbaraga basohoka biruka bambaye ubusa yabakomerekeje ntabwo rero Yesu Kristo agomba kuba ubwitwa urwitwazo ubu ngubwo reka mpite nongeramo nyine ibyo ngibyo mpera aho ngaho hari igihe Yesu tumugira urwitwazo urabyumva umuntu akibera mu bindi akivugira ibindi hanyuma igihe cyagera cy'uko Yesu umukeneye ukamubatura nyine ati mu izina rya Yesu rero ngaho nimugende Yesu se ko atakurimo biti
kwatabana nawe kutamuvuze ha burya rero ahantu amashitani hambere agendera ni igihe izina rya Yesu rivuzwe mu nyigisho kwirukana amashitani bitangirira mu gutangaza izina rya Yesu gutangaza izina rya Yesu tukiri muri ibyo ubwo niyo mpamvu ikintu cya mbere kigomba gukorwa niba abantu nyine bashaka kwirukana amashitani ni ukugenda bagasomera ivanjiri aho hantu amagambo ya Yesu akavugwa cyangwa isomo rivuga kuko ibya Yesu mwumve neza ibya Yesu kuko nta hantu na hamwe uzafata isezerano rya kera ngo usange hari aho birukana amashitani nawe Yesu niwe wenyine watangaje atanga n'ubwo bubasha niyo mpamvu nyine kuva aho ahingukiye ati yazanywe no kuturimbura yazaje kurimbura ingoma ya Sekibi ubwo rero abantu bose bari muri Yesu agombye gukomeza urwo rugamba rwo kurimbura ingoma ya Sekibi mu izina rya Nyagasani Yesu ijambo rero rya Nyagasani Yesu rifite ububasha iryo zina rya Yesu rikavugwa muri urwo rugo rikumvikana Yesu ari hano Yesu ari kumwe natwe turi kumwe na Yesu tuje mu izina rya Yesu maze mukareba ukuntu aho hantu hahinduka Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu abantu bose bamaze kumva izina rya Yesu bacyumva izina rya Yesu mwisi mwijuru n'ikuzimu bose bapfukame kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani bihesha Imana se ikuzo Manyafilipi umutwe wa kabiri umurongo wa cyenda kugera kwa cumi n'umwe none agomba kugenda yize afite uko kwemera ni Yesu ngiye mu izina rya Yesu tugiyeyo mu izina rya Yesu ubundi buri rugo rwose rwangombye gusurwa kuri ubwo buryo kubera ko muri rusange kubera amateka y'ingo nyinshi hagiye hakorerwa ibintu bisa n'ibya Sekibi cyangwa ibya Sekibi urabyumva ikintu cya mbere umuntu nibura yasaba muri rugo rukirisito ni uko rwasurwa n'umusaseredoti akaruha umugisha niba inzu yanyu muyituyemo itarahawe umugisha n'umusaseredoti umva mutuye ahantu hadasukuye mutuye ahantu hadasukuye urabyumva noneho rero hejuru y'ibyo niyi nuruhe rugo rutakorewe mu ibyaha nuruhe rugo rutakorewe mu ibyaha nuruhe rugo rutahumanye kuburyo mu rwego rwo kuvugurura ubuzima abantu bagombye kuvuga bati reka duhaguruke koko dusenye byose mu izina rya Nyagasani Yesu urugo rwacu turuture Yesu turuture umutima mutagatifu wa Yesu umutima utagirenge wa Bikira Mariya turuture si izina rya turuture Yesu turuture Bikira Mariya nyina wa Yesu Shyigiye byagombye gukorwa iryo shyaka umuntu w'umukristo yagombye kurirwana ariko gutura mu nzu idahaye umugisha umva sinzi ko umuntu aba ubwiye ugiye gutura hehe ni ikibazo aha niho umusaseredoti ahingutse ibyo byose azanye umugisha wa Yesu Kristo hirukana umuvumo wa Sekibi mu izina rya Yesu ubwo ni mu buryo bwa mbere ubwo niba tuvuze mu rwego rwo dutangiye turimo tunasoza ibyerekeranye nyine no kubohoza ingo ikintu cya mbere kibohora ingo mu biganza bya Sekibi ni umugisha w'umusaseredoti kandi umusaseredoti uwo ari we wese wemeye kuwutanga mu izina rya Yesu nyine nk'uko umusaseredoti atanga umugisha iyo ni intambwe ikomeye noneho rero ariko Yesu Kristo ari umunyampuhwe ashobora kutaboneka umusaseredoti
abantu nibaterane basengere basaba nyagasani Yesu Kristo ubwe kuhawa umugisha bahagera amazi y'umugisha none haturuka muri kiliziya amazi y'umugisha iyo nziterwa amazi y'umugisha havugirwa amasengesho yo kuhegurira Yesu Kristo rwose no kuhasukuza amaraso ye iyo ni nta mu gihe wenda abasaserdoti badashobora kuboneka ibyo biba bihagije ariko nyamara hari ingo zitakorewe n'ibyo zigeze hakorerwamo rwose iryo sengesho nk'iryo ryo kwegurira urwo rugo iyo nzu Yesu Kristo cyaze ngo ruharwe umugisha n'umusaserdoti rero n'amashitani urumva abafite ahantu ahera kuba yarutera kuko ntabwo rwakinzwe ngo rukingirwe ayo mashitani ndetse ahubwo noneho nyine benshi nyine nibyo hari inyigisho y'ibintu nyine bijyanye n'amashitani nshobora kuzashyira kuri uyu muyoboro muri iyi minsi cyangwa se nkazaba nazayitanga ku buryo bundi uburyo nyine abantu nko mu muco wa Kinyarwanda hari ibintu byinshi byagiye bihurwaho se kibi muri byo nyine igihe inzu yubakwa hari ibintu bitabwa mu mazu bimwe ushobora kuvuga ati ni igiti iki n'iki bahatera iki n'iki winjiye mu murongo wa se kibi kuki utagiye ngo uhasengere mubyeyi Bikira Mariya iyi nzu ntangiye kubaka iki kibanza nsije ndakigutuye wamennye umutwe se kibi icyo kibanza kizaba iki ariko nyine ya mihango hari imihango nyine ihakorerwa iyo mihango ya sekibi nyine ubwo nyine hamwe ni n'amahano rwose urabyumva abakuru barayazi ibyo bijyanye no kwimuka hava hariya imihango nyine ubwo sekibi yahawe umwanya muri ibyo byose kubera iki kubera ubwoba bwo gutinya amashitani noneho abantu bakayoboka bakayakorera none niba ibyo byose byarahabaye none ntihaje n'umugisha wo kubisenya hanyuma abantu bagiye mu nzu baratuye hanyuma se bizagenda gute ibyaha bizagenda byirunda ku bindi se ikibazo abazabahindura ibikoresho bye muri urwo rwego rero hakwiye mu by'ukuri abantu noneho bakora ubwo butumwa bwo kugenda batura ingo za buri wese Yesu ubonye buri muryango remezo wagize abawe abo bantu bumva rwose barabohotse ku bwoba bw'amashitani bambaye izina rya Yesu Kristo bagenda basabira buri rugo basaba buri rugo muri buri rugo bahakorera isengesho ryegurira Yesu Kristo urwo rugo iyo ni intambwe rusange kuri buri rugo ariko uwo mugisha wo igihe cyose ushobora gutangwa birababaje ko hariya nk'umusaserdoti asura nk'umuzee wenda ni inshuti yanyu cyangwa ni bene wanyu araje nyiraje mu rugo ahavuye nta kiduhera urugo umugisha ndekada ariko nawe yagombye kumva ko none se ubutumwa bwawe ni ubuhe ni ukujya kunywa no kurya yego nicyo bo bagutumiriye ariko se icyo kuri wowe nicyo kiri imbere ahowe ko uhajyanye umugisha wa Yesu Kristo ugiye kubaha ibyo badafite badashobora no kwiha Yesu Kristo yashyize mu biganza byawe kugira ngo bigirire abandi akamaro nawe udasigaye abasaserdoti rero bafite umwanya w'ibanze mu gutsinda amashitani byanze bikunze ibyo nta muntu ugomba niba hari umusaserdoti utinya amashitani sinzi mbese birababaje bati birababaje wowe wambaye ububasha bwo kuyanyaguza yose noneho akagutitiza bishoboka bite kereka nyine niba imiryango ikinguye aho ni ukwitonda niba imiryango ikinguye nyine kuko nyine hari ibyo adashobora kugukoraho kubera isakaramentu ryawe rikurinze ariko
niba warayakinguriye byo haraho nyine yagusekura byanze bikunze haraho nyine yinjira mu bintu byerekeranye n'ubuzima bwawe bwite bwihariye ha cyabiza kugirira na niba nyine warakinguriye muri ibyo byose twavuze muri urwo rwego rero ku byerekeranye no gufasha abantu bafite ingo za reka turangize ubwo ni urugendo rukomeye umva mvuze nk'ibyo bintu bibiri guha umugisha urugo cyangwa se kurusengeramo barwegurira Yesu bikomeye cyane kandi bitagize ingo nyinshi zitabifite urumva izo ngo rero kugira ngo ziterwe n'amashita ni ibintu byoroshye cyane ziyatahamo nk'izigi wabo urabyo noneho yama izango ahubwo zero zeguriwe ayo mashitani noneho nizongezeho izayeguriwe nyine noneho abo bantu bakagera bakavuga bati turabyanze turashaka rwose kubohoka kuri ibi urugo rwacu twakoze ibi n'ibi ntabwo dushaka gukomeza turashaka kurwegurira Yesu noneho kujya gukora ubutumwa muri urwo rugo ntabwo ari ukurwegurira Yesu gusa ahubwo mbere na mbere nuko rwirukanamo n'amashitani noneho rukegurirwa Yesu rugahabwa umugisha ubwo butumwa rero bukorwa bute abantu babukora ubushize twabivuzeho tuti uwo muntu ninde ushobora gutera iyo ntambwe abo bantu nibo bafite itsinda bari barabanza bagasabira urwo rugo basigaye noneho akajya kurubohoza ariko mu by'ukuri urugo ntabwo ari imiyenzi urugo si imiyenzi si amatafari si amabuye cyangwa se si ibindi byose bikoresho by'inyubako ahubwo n'abo bantu urabyumva niyo mpamvu ubutumwa bw'ibanze si ubwo gukora ku nkuta ku miyenzi ahubwo ku mitima y'abo bantu kugira ngo mbere na mbere bumve ko ayo mashitani adafite ububasha aho hantu mukababwira Yesu bakimika Yesu mbese bagakora urugendo bw'ubwabo nk'uko twabivuze mbere yo kuvuga ngo murajya kubohora urugo nabo bakaba barimo bakora urugendo rwo kubohoka ku mutima no kwegurira ubuzima bwabo Yesu niba rero bigaragaye ko abo bantu badashaka gutura imitima yabo Yesu muzajya kwegurira urugo rwabo Yesu ntacyo bizatanga muzahakora umuhango gusa cyangwa se reka tuvuge ko zizava mu nkuta zikiryamira mu mitima zikabihorera ubundi zigakomeza ubutumwa bwazo cyangwa ubugome bwazo aho ngaho muri urwo rwego rero abo bantu bakorwaho ubutumwa bwo kubabohora bw'ubwabo ku mutima bakagira ukwemera bakumva ko amashitani agutera ate wowe uri umukirisitu noneho rero iyo bamaze kugira uko kwemera ubundi nyine ibindi bari nk'umuhango w'inyuma wo gukora urumva umuntu yavuga ati ni nko guhanagura umuntu umaze kwikiza ibindi byari bimuri imbere anyujije hejuru cyangwa hasi reka tuvuge umwana ibyo biroroshye ariko ibindi bimuri mw'imbere ntiwamukoramo ngo uyimukuremo ntabwo wabimukuramo bitisohoye n'ayo mashitani niba abantu batayirukanye mu mitima yabo ngo bavuge bati oya ayo mashitani ntagende rwose kandi n'ibibi yadukorera kuko twayanze turabyemeye twebwe turaba Yesu abo bantu se amashitani aba yatakaje ububasha mwebwe mujyayo mugiye kwacisha umweyo nk'uko bamwe bavuga ariko imyanda nyine nta bubasha igifite ariko niba ziri mu mutima ntacyo muzaba mukoze ibyo ari byose rero tuvuge ko abo bantu nyine biteguye bakaba buri wese barakoze urugendo rwo kubohoka bagasabirwa n'iki ibyo nabyo tuzagenda tubibona none urwo rugo uko byagenda rurasabiwe ubwo butumwa murabuteguye ahasigaye reka tuvuge ko muri abantu batanu bagize iryo tsinda babiri bajya imbere ya Yesu mu karisitiya cyangwa se niba nk'aho badashobora kugera ku isakaramentu abo bantu bakajya ahantu bakavuga rozari
rimwe mu masengesho ashobora gukoreshwa kandi afite imbaraga ko ari amayobera matagatifu ya Yesu Kristo. Turi kumwe kandi n'umubyeyi Bikira Mariya washikamiye shitani, abantu bakajya ahantu hamwe bakavuga rozari, bakaba barimo bavuga rozari gusa, ariko babandi none bakajya muri rwa rugo mu izina rya Nyagasani Yezu, abantu mukabasuhuza mu izina rya Nyagasani Yezu, mukahakorera isengesho mbere na mbere isengesho, mukiyambaza Roho Mutagatifu akamanuka, mukiyambika amaraso ya Yezu Kristu, nabo muri kumwe bose. Aziye mwamara kwiyambaza Roho Mutagatifu, mukaba mukasomira ijambo rya Nyagasani Yezu, umwe muri mwe agatanga inyigisho ayobowe n'uwo Roho Mutagatifu mwiyambaje. Ahasigaye rero mugakora umuhango wo kwegurira Yezu inkuta byose. Niba hari ibintu byari byareguriwe Sekibi, boma mwajyanye amazi y'umugisha muri butere hose no kuri ibyo byose, ubundi byo mumaze gutera amazi y'umugisha biba bitakaje nyine ubundi bubasha. Nibyo icyo Yezu akozeho nyine, nibyo. Ubwo rero hari ibyo nyine bagira inama bati nkibi ni ukubitwika nyizina rya Nyagasani Yezu. Ariko naho bitatwikwa ibyo bintu bishobora kujugunywa ahantu abantu batagera cyangwa ahantu hatagera abantu. Kuba ari ibintu bidashya bameze nk'ikintu cy'ikibuye muzajya kugitwika. Nawe bati twacyasa, nimucyasa ibyo mwashije se byo. Ibyo byose no kuva byatewe amazi y'umugisha nabo mwanyirabyo babirekuye, ntawubasha kuba bugifite. Mushatse mwabijyana no muri mize, ntabasha bigifite byo kuba byagira icyo bikora, kuko biba byabutakaje kuva abo bantu babirekuye mu mitima yabo. Kuko ubundi si iryo buye, n'ubundi rirari ibuye nk'ayandi, riba ryaratuwe shitani, buza shitani ikarijyamo, niba mwiryirukanyemo rirongera rikabuye nk'ayandi, rikaba ryanubakishwa ku buryo ibyo nyine byo kuvuga ngo bitwikwe mu by'ukuri. Abo bantu byo ni ukubibakiza, kuko bo nta kwemera baba bagifite ko ibyo bintu kuva bigumyaho hari icyo bishobora kubatera ubwoba cyangwa bikabibutsa, shitani ikaba yabyifashisha ikongera ikaba yabatigisa, mbese cyane cyane yabatera ubwoba. Ibyo bintu byo abo bantu bigomba kuvaho hantu, ugomba kuvaho hantu, ariko bigeze ahandi ntaho bitatwikwa, ntacyo biba bivuze. Hariho nk'ahantu twigeze gusenya ururembo rw'abarungi, ingoma zabo tuzijyana mu kiliziya, umugisha tuzijyana mu kiliziya, dore igihe iyi ngoma yavugiriwe amashita, noneho kuva none ijya ivugirizwa umwami Yezu, hari ikindi se? Nta kundi. Ubwo rero iyo ngoma nyine yaratagatifujwe, yatswe shitani mu izina rya Nyagasani Yezu. Kuko nyine hari ibintu tutagomba ububasha bwa Yezu Kristu, ntabwo tugomba gukora nka bya bindi nyine byo mu isezerano rya kera, iyo Uhoraho yabwiraga abantu ngo ikintu cyose ngo ubungubu ni ukugitwika no kugira ari abantu ari ibintu byose, amaraso ya Yezu Kristu yari ataraza, noneho aruhagira icyo kintu kikaba cyagira akamaro. Ni nk'uko n'umunyabyaha ubwe mu isezerano rya kera yagombaga kwicwa, usomye nyine mu Barevi nk'uko hari inyigisho nabivugagamo, umuntu nafatwa asambana bazamwice, umuntu nasambana n'itungo we n'itungo bazabatwike, urumva? Kuko Yezu yarataraza ngo atange ububasha bwo kongera guhindura umuntu mushya, urumva? Uwo muntu ubwo yabaga yahumanye kandi ntawe ashobora kumuhumanura, kandi yabaga ari ibyago ku muryango kugira ngo bashobore kubaho, yagombaga gupfa uwo muntu kugira ngo abandi bakomeze babeho. None twe Yezu yaradupfiriye, abo bantu noneho ntabwo ari abo kwicwa, ahubwo amaraso ya Yezu Kristu arabasukura bagahinduka. Nibyo bintu rero abantu iyo bafite ukwemera gutyo nyine gutya gusa rero, nanone icyo navuga mu byerekeranye n'ubushishozi, Roho Mutagatifu nawe
agenda yereka abo bantu bari muwo ngo butumwa icyakorwa kuri buri kintu cyose bahuye nacyo. Ariko umurongo n'umwe ko Yesu yatsinze byose. Kuva nyina abo bantu babituko kwemera bakora mu izina rya Nyagasani Yesu, Yesu arabayobora akababwira icyo bagomba gukora. Ubwo rero ubutumwa bugasozwa basabira umugisha abo bantu, basabira umugisha aho hantu. Nyuma yuko ibya sekibi byose biharwa inkongi bigomba kwitwa hakurikizwa ubushishozi cyangwa bigomba kuvanwa muri urwo rugo bikaba byajyanwa ahandi cyangwa aho ngaho hatazagera abantu, hasigaye urugo rugahabwa Yesu. Muri icyo gihe bashobora kwimika ishusho ya Bikira Mariya, umutima utanyenge wa Bikira Mariya cyangwa se y'umutima mutagatifu wa Yesu muri urwo rwego rwo kuha urwo rugo umugisha, cyangwa se bagashyira umusaraba wa Yesu Kristo bakamanika mwo amashusho matagatifu. Ibyo nabyo bishobora kuba kwasiga ikimenyetso cya Yesu, kashe ya Yesu. Ubundi abo bantu bagakomeza guherekezwa, kuko nk'uko twabibonye sekibi ntizabareka, izakomeza ibatera ubwoba kugira ngo nyine ibintu twakoze abo bantu nyine bagomba gukomeza guherekezwa. Abo bantu mu by'ukuri bahakoze ubutumwa, ubundi bagombye gusubirayo nanone kuhasengera nko bati tugiye gushimira Nyagasani Yesu wabohoye aho hantu. Ariko mu by'ukuri ari n'uburyo bwo gukomeza guherekeza abo bantu. Baba baragiriwe inama nyine zo kugarukira Nyagasani Yesu, kurushaho kumukurikira, kurushaho guhabwa amasakaramentu, kurushaho gusenga. Ariko nyine bakarushaho no kwerekwa ubwo buvandimwe, kuko sekibi ntabashaka ko bayicika, noneho n'abayicitse igashaka kubakurikirana kugira ngo yereke abandi ko iyo umuntu asohotse iwayo agira akaga, kugira ngo rero abo bantu batayiha urwaho batangira kongera kuyitinya. Iyo utangiye kuyitinya uyikinguriye umuryango, abantu bagomba gukomezwa mu kwemera Yesu, gukomeza gufashwa. Reka tube turekeye, tuzakomeza ikindi gihe. Ariko nk'ibi byose maze kuvuga biragaragaza ko hakeneye abantu bo gukora ubwo butumwa. Imyaka yeze ni myinshi ariko abasaruzi ni bakeye. Nimusabe nyiri imyaka yohereza abakozi mu mirima ye. Abantu bafite izo mbaraga, bafite ukwemera ko gufasha abandi bantu, kubaherekeza. Abo bantu barakenewe. Yesu arimo araguhamagara kugira ngo nyine uve mu by'urimo. Ibyo ngibyo byose byakuboshye bikubuza rwose kuba umukristu nyawe, kugira ngo Yesu agusendere, bityo nawe uzabe mu bafasha abandi, mu baherekeza abandi mu minsi itaha. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Bikira Mariya mwami kazo wakamera udusabire. Mutima utagira inenge wa Bikira Mariya uturengera turwaneho. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu.